Atandukaniye na Kayira na Bruce, we na chérie we bose ni abajura. Bagiye kwibera mu misozi nyuma ya bwa bujura, bagiye kwibera mu misozi ahantu ni abajura bafite amafaranga menshi. Cabaña Lo Bagiye kwibera muri cabine mu ishyamba. Dos Robinsones. Yeah. Rebe ndagusiga. Y algunos días sacaban la cama al campo Nijoro basohoraga igitanda bakajya hanze kurara bareba inyenyeri. y a veces se quedaban dormidos. Rimwe na rimwe bararaga hanze. Felicidad. Bari bishimye. Cameron decía entonces que cuando estás bien, Cameron niwe wavuze ngo iyo wishimye nta hantu na hamwe utarara, na Makoni Koshko yarabivuze ngo no hasi uraharara. Cuando se cansaban del campo, cogían su moto y se iban. Baje kurambirwa kuba mu nkengero z'umujyi mu mashyamba, bagaruka mu mujyi bakajya bakora ibyo bashaka byose bakundana. Turi ngaba. Pero algo debió torcerse por Ariko bashobora kuba baragiranye amakimbirane tutaramenya ngo bapfuye iki, parado. kuko ubwo bazaga mu kazi uyu munsi, Los. buri umwe yaje ukwe n'undi azi ukwe. Uwo ni Roy na chérie we. We yaje wenyine mu kazi, baje gupanga nyine, baje kwiga projet. Umukobwa yaje muri taxi voiture, umusore aza kuri moto wenyine, bivuze ngo bafitanye ikibazo. Icyo kibazo cyo guteretana n'umuntu mukorana rero, iyo mushwanye muba muhurira mu kazi murebana buri munsi kandi mwarashwanye, buri umwe yaje ukwe, bivuze ngo Su historia de amor, buri muntu wese agira inkuru ye y'urukundo itandukanye n'iy'undi. un romance Gusa inkuru yanjye y'urukundo n'iya Damiyane imeze nk'urukundo rwa kivandimwe. El robo de París Nyuma y'uko ubujura buhagaze bw'i Paris tuburangije, se enfrentó a Damiyane yasubiye mu rugo iwe asanga ari wenyine, nta mugore, asubira mu irungu. que nunca llegara a Mu rwego rwo kugira ngo akwepe irungu ryo mu rugo, yahise ajya gutangira kwigisha abana, Alargaba las- akigisha na za cours du soir nijoro akigisha, Juntó a pádel akajya gukina tenisi n'abandi barimu nijoro kugira ngo adataha irungu rimwicire mu rugo. Siempre había un momento en que Gusa kaminuza yigishagamo, uko byagenda kose nijoro barafunga. Yo me había comprado una maleta y un billete de avión a Singapur Hari igihe nabaga nifitiye nk'igikapu nigiriye za Singapore, días por mi casa. nkabona yankurikiye, yazaga iwanjye kugira ngo tuganire kubera irungu. Día, Hari igihe yazaga agaparika ahantu undi, cuando me veía pasar, akigira nk'aho duhuriranye atari yabipanze. Hombre, Andrés, Eh, Andres, Andres. Casualidad. Eh, mbega guhurirana biteze. Es que iba a comprar Nari ndi mu nzira ngiye guhaha, de la universidad. kaminuza yafunze. ¿Una cerveza? Tugende dusangire byeri. Buriya hari umuntu uba ufite irungu mu rugo cyangwa se adashaka gutaha bitewe n'ibibazo biri mu rugo, ku buryo guhamagara buri joro, twagiye se nkakugurira agacupa, kumbe ni ukugira ngo atajya muri bya bibazo biri mu rugo, ababikwepera mu kabari. Tujye kureba filime cyangwa tujye kunywa icupa. Mi amigo necesita Naje kumenya ko inshuti yanjye ifite ibibazo. colegas. Ndavuga reka mujyane mu rugendo basi aruhura umutima. Contó Kandi koko byarakoze, naramutembereje, Vancouver, mujyana Vancouver muri Canada. en Arizona. Vancouver buriya ni muri Canada ra cyangwa ndababeshya?